Iyi moto turayitera ubururu n'umweru. Hazaba hariho akabendera. Uzagera imbere y'ikipe yawe. Ni ukwatsa cy'ubanza burutu. Iyi moto rero muri kabaye dufata ubururu. Iyi tike yakwica na pareda ka. Iyi ni yacu ya Rayon. Aha niho heza ariko igihe bari mu Yatsi igikomeza. Tugeze mu gice cyo kwiyakira. Rero andi haruguru nyine Nitwa Bizimana Augustin, mu rugo ni kuri Nyirangarama, mfite umudamu n'abana babiri. Watangiye gufana Rayon Sport ryari? Natangiye gufana Rayon Sport kera ariko biraho, ariko natangiye kuyifana neza ko kubw'umukinnyi witwa Cedric. Igitekerezo cyo kuzana iyi moto izagenda imbere ya equipe Rayon Sport cyavuye he? Ahantu cyavuye igitekerezo cyo kujya tugenda imbere ya bisi ya Rayon Sport ni urukundo dukunda Rayon Sport rwabiteye. Yego. Ubwawe n'iyi moto yawe igitekerezo wagikuye he? Ku bwanjye rero n'iyi moto naguze moto, ariko mu kugura moto urabona perezida w'iyi fan club dufunguye Damour Kamayiresi ni inshuti yanjye kuva kera, niwe wabinsabye arambwira ati iyi moto yawe se nta kuntu wajya ugenda imbere ya bisi ya Rayon Sport, ndabimwemerera kuko nanjye narabishakaga cyane. Yego. Perezida Muvunyi arabyishimiye, akubwiye ko uzagenda imbere paka itwaye igikombe, ni ubutumwa wakiriye gute? Byakiriye neza kuko ni iby'agaciro, ni n'ubwa mbere mbonanye na Muvunyi, ni iby'agaciro biri hejuru cyane. Sinabona uko mbivuga ariko kubera urukundo dukunda ekipe ya Rayon Sport, kubera n'urukundo dukunda abayobozi bayoboye Rayon Sport ubu ngubu, ni iby'agaciro kuri njyewe, biranshimishije. Niba atari ibanga, iyi moto ibihagaze agaciro k'amafaranga? Iyi moto ibihagaze agaciro ka 42 miliyoni. Yego. Kuyihindurira irangi nk'uko wabyemereye abari hano, ubwo ngubwo bizahagarara ngahe byo? Bo babinsabye ko twashiraho ibirango bya Rayon Sport, buriya nibo bazi ukuntu bazabigenza, ariko nabibemereye ko tugomba kubishyiraho nta kibazo. Ubundi usanzwe muri rya shyirahamwe ry'abatwara amamoto manini nk'aya ngaya? Yego, mbamo ishyirahamwe ryitwa KFB, ni Kigali Free Bikers. Uri kumva turi ababayika, dutembera ibihugu byose, warabibonye no muri iyi minsi twari turi Uganda, Kampala. Yego. Ese gutwara moto nk'iyi ngiyi ubundi bisaba iki? Kwinjira muri iryo shyirahamwe bisaba iki? Ko ni moto ubona ziba zidasanzwe? Bo gutwara iyi moto bisaba kuba uzi moto, icyo ni icya mbere, ariko nanone ukagira ubumenyi bwo gutwara iyi moto. Guturuka hehe rero ko ntago ari moto isanzwe? Mbona ntago ari moto isanzwe, ariko urabona ni na moto iremereye. Mbere na mbere bigusaba kuba ufite ibiro wenda hejuru ya 65, kandi ukaba ufite ubumenyi bwo gutwara moto. Ikindi cya kabiri, gutwara moto cyangwa kuba kugura iyi moto bisaba urukundo rwayo. Bisaba urukundo rwayo, niyo mpamvu wabibonye twikoze turi abantu benshi, ujya ubona n'izi moto ari nyinshi. Yego. Ni ibiki bidasanzwe ko abantu barazibona zihita zifite sound iri hejuru, ubundi nk'umuntu uyibona ihita gusa ni ibiki bidasanzwe wayitubwiraho biyiranga, iteye ite, ni moto imeze gute? Ukayitubwiraho nyine ibintu bidasanzwe, kuko nyine hari dusanzwe tubona mu muhanda, ariko hari n'izi ngizi z'aba bikers zidasanzwe. Ni ibiki biyiranga bidasanzwe umuntu wenda unateganya no kuyigura yayikundira? Bo iyi moto icya mbere ikozwe nk'imodoka. Iyi eshapoma yayo ubona hano ivuga bitewe n'ibiro itwaye. Iyo utwaye umuntu ufite ibiro byinshi, sound ijya hejuru ikiyongera. Ibindi bidasanzwe kw'iyi moto ni moto iremereye itapfa kugwa uko wiyiboneye, umuvuduko wose wafata yawakira, keretse wenda ubaye ugize nk'ubwoba ugatinya nko gukata ahantu, ariko kubera uburemere igira ntabwo ishobora kugutura hasi. Yego. Vitesse zingahe? Ifite vitesse 6. Ufite uburambe bungana iki bwo kuyitwara wowe? Njyewe natangiye gutwara moto mfite imyaka 12, nibwo natangiye kujya ngera kuri moto bakamfatira, nkagenda nyitwaye ariko ntabasha gukandagira hasi. Ubu ngeze imyaka 34. Iyi ngiyi utangira kuyitwara hashize igihe kingana iki? Iyi nyimaranye imyaka 2. Bavuze ko igikombe bakizeye, nawe nk'umureyo se urakizeye? Igikombe ndakizeye kuko wumvise ko ibibazo nababajije byo kugura abakinyi cyangwa se byo gutakaza abakinyi, cyo gutakaza abakinyi bagihakanye ko nta kirimo, bagomba ikipe ya Rayon Sport igomba kugumana abakinyi bayo, ahubwo ikongeramo n'abandi basitari. Bundi Rayon ntago yabayeho nta musitari. Yego. Ubu muri ku mwanya wa mbere, ni musoje umwaka muri ku mwanya wa mbere, ni ikintu wakiriye gute? Nabyakiriye neza kuko iyo Rayon itsinda abantu bose mu mitima, abanyarwanda bose baba bishimye. Ahubwo nibaza impamvu hari abantu badafana Rayon Sport uburyo baba babayeho. Abafana ba APR nibo tujya tuganira, nkababaza nti mbese kugira ngo mufane APR mugendera kuki? Bikabayobera. Nkabaza umuntu ni wigeze uba umusirikare atishwi, wigeze se uba roko defense atishwi, ese wigeze urashisha itopito ati wapi? Urikumva Rayon Sport ni ibyishimo by'abanyarwanda. Ubutumwa wagenera abafana ba Rayon Sport unabifuriza umwaka mushya? Bo ubutumwa nagenera abafana ba Rayon Sport ni ukubizeza ko Rayon tuyiri imbere n'inyuma. Tubaye turiyiri inyuma gusa ntiyamenye igihe twagendeye, ariko imbere turahari n'inyuma turahari, kandi tuzayishigikira mpaka tuvuye muri ubu buzima. Yego. Sawa, urakoze cyane. Urakoze namwe.